Mwicho ni chachu mtumirugu watu uje kuganira na Pastor Theogene Inzahuke. Nwesha njirangu baramuzi, maze kumomenya. Numpastor ukunda gusetsa cyane. Agiye kutubwira ubuzima yanyuzemo ubwo yari ari ku muhanda ubwo yari akiri mayibobo uko byari byifashe uyu munsi yabivuyemo afite ubuzima bayemo abayeho ati Mwaho neza cyane Ndaho ndashima Imana kenejejwe no kubana namwe kuri zooming ni zooming ni zooming zoomini zoomini nako ndivuga ikijera bisaba cyangwa ubwanzuminze yo atomya ari kuri zooming abantu mane nino kwihanagura kajya wihanagura uba zooming ariko Imana ishimwe twishimiye kubana nawe no kuzooming no kuzooming gutyo nyine uko nyine utacumye none ukamukurura umuntu ugakurura umuntu ubu nabwo tujye kugukura twinjize noneho mu buzima bwawe utubwire ngo bimeze bite kuki uhora wishimye iki cyo kibazo cya mbere ubundi imbere nyimara gura n'izirangaruka z'amateka ya genocide kubera gahinda n'umubabaro mbuzaba byeyi mbuze inshuti n'abavandimwe wa mwana wavukiye muri bwa buzima kwisanga ku mihanda noneho nisanga ku mihanda ndi kumwe n'izindi ndara zatumye rero twirasa tukadukubita ibikoresho tugacoma ariho dushakira zafri numva rero umuntu wabaye muri frizis icyo bita squing ukimena ukirasa kubita bule weed urumva bakomanda ukabimenamo kuko hari ibikoresho byatumenaga nyishijwe Yesu aramvunjira ama ibyishimo by'umwuka wera niyo mpamvu moraseka ndashimira Kristo wamvunje kana somye ijambo ry'Imana narambwira ngo iyo umuntu ari muri Kristo Yesu abahindutse cyare mwigisha ibya kera byose byashize ntuzigera umbona mbabaye moraseka nishimye kandi Yesu yarandemeye ibaza umuntu wari indara wari imbobo akaba yitwa pastor Beza ni igare ryahindutse indege. Ubwo cyatuma nashimira Imana nishi cyambabaza ko. Yego. Uziyo ngiye kubatiza ariko ndi kumanuka muri Yorodani gakega. Gera n'uri umustari ntagare amazi wayanja mu byavama. Uretse pastor. Ndivya boss reba boss ariko ndi yasezeranye. Kandi nazi bimiliyoni afite ariko ndi yasezeranye urumva. Ariko nge pastor ari imbo. Nyimara kwimiko mbaye pastor. Bagikubitana gasara bafata bibiliya. Nge pastor ne shuti Theogene kubwubashameshwa n'ijambo ry'Imana. Nitorya DP rudomo rabaye mugabanyira mbege tinyira mbege tabaye mugore wa rudomo cimana afatanje nta wagitandukanya bikoze mu izina rya data twese umwana n'umwuka we ibyari ibya kabyeza bagataha bakarara icyatuma ntishimira imana ninduriye amateka niki gitifo mu murenge arasezera kwatumwa abaye umugabo undabaye umugore ariko sinkuye imihango yo mu madini n'amatorero musengera nanjye akansi akarinye ko kuza kubafatanya mwana ndagushimye nyemera nyirangagera shimi ubuyobozi bwanjye bwa DPR itorero ryandeze kuva nkizwa niga inyigisho z'umubatizo zikarera umuhamagaro wanjye haba umudiyakoni nkaba mwarimu nkaba umuyobozi w'icyumba cy'amasengesho bakangira na pastor ndabashimiye ubu banashubije no mu kazi z'ukorange bari barangiza umuvolontaire muri babandi batahembwaga aba volonte no bari barashize nzira ko nize ntacaha bakose nje sinize natandatu abanza yonyine nize atandatu abanza nabwo uwa gatandatu nago nawurangije urumva genocide ndibuka neza twari mu gihembwe cya kabiri ndi muri CZM sinongeye gusubira mu ishuri rero nese nigira imihanda ariko barera umuhamagaro andi mashuri nize ne formation ya teoloji ya bibiliya barandera mba pasteri banyemera gushingira no kubateza no gutanga igaburo ryera ejo bundi bagabanyije abakozi nanjye bahera kubatarize ndigendera ariko avati kakane ni kagaruke gakomeze kadufashe guhiga banywara umuntu urenge ndi kubwiriza umuhamagaro wanjye numva ngomba kubwira abandushye ko Kristo aruhura abanywa itabi barireke Mareke ganja, frizi va kwa data. Isi papasi. Nene uzi munezero wa Yesu. Tukura mrele mea chumi na kari wikarinu. Hairgu wizeru witeka, witeka kamubere vjiri. Jiri vjishim, mureke ganja, mureke widi, mureke chuma. Ewa na mureke wikoresho, munu kuliche zoomingi. Tura kuzoomi nzangu ino kwa.
Gira gaza mai mwana aza kubwiriza kuri televiziyo. Urawufite ahubwo sinumva wahitaje se. Shimye imana ko nanje mu bantu icyaka niyo nguza umuriro. Yego. Nguza umuriro kuri telefone. Hahitaza ngo niyo shuti teuje n'undi hazaga nyirige tunyiri cyoda. Niyo hazaga nyiri nzu none ndaguri muri yo shuti teuje. Nakugaco kanyikira abazimu. Mbese ubuzima bwose mbayemo ndashimira imana yindi amateka. Kandi uretse nibyo ndi n'umwana w'Imana. Nzajya no mu ijuru. Ntago ntago mbaza ngo mbese izina ryanjye ryanditse mu gitabo. Nzajya mu ijuru Imana yarari. Turabizi. Nari sibwire. Ukimona kira kigeto. Harya n'abantu bakubaki baturutse nta mafaranga washyizemo nayo n'abantu bagiye bamba hafi sinzibagirwa umukristo muri Calvary wamaye inka ya miliyoni wa Christophe Bishop wawe umushumba wabo namaze kwigisha ndabwira ngo ari umukristo wanjye ngo uba muri Australia ngarambwiye ngo akwemereye inka rero na izo banyemera ni nyinshi unkunze wese aminka ndanje kwigisha baminka nta nimwe yari bwagataye abantu bose bampaye inka bari batarazigwa n'uwo rero ambwiye ngo ampaye inka numva ko ari ukoko n'ubundi nizo bampaye nizataye imwe arampamagara arambwira ati paste tituhure ameza gapapuro ko kuri Western nino ndebye amadolari ariho tavuga ati yaramwe tuwa wa mu Kristo anje muri Australia yakwe yanka yayohereje nino ndebye amadolari ariho yarakamaye ngo ndebe ngira ngo byibuze arasaturamo nka kimwe cyagatata bari cyamo ko mwana hari abantu badutumaho akakubwira ngo meruri ya muntu umutumye kwa Theogene cyakwaruna akahita gupyeta ko ati nta uzuza amagambo navuze mwana sare ndayishura mwana kaita ako nawe nagarabina sare de ni kigutyo mbese ndebye mbona yuko byanze bikunze nawe hari kina ari bukura niyo mpamva nyeretse kugira ngo ayome ayama mbone ko aranda ari bukura yose mbona yabaze amadolari igihumbi ngo ninka amaye umushombo witwa Christophe musabi umugisho muri Calvary nago yanshese ari abantu badupyeta mara kagupyeta no muri restaurant kakuzana isani garabi abantu bapyeta bagapyeta n'ibiryo n'indani ati yarurire kukaramiza uko niyo wasindagira ntibikunda ku sosi iraca ku ruhande rero abantu barapyeta basi mbwira ku nshuro ya mbere utaha iriya nzu yawe niki uhakure kidasanzwe niki navuga ngo wakoze kugira ngo watumiye abantu bagufashije ntago umunsi uraba ntago umunsi uraba wo gukata akagozi kuko uzaba kizaba ari igiterane ninzi ikomeye tamuka live babyita live kizaca kuri chaine ya televiziyo ya YouTube ya Pasteur Theogene Inzahuke Inzahuke TV niwe kizaca n'ahandi hose amakamera zabahaga ariko naravuze ngo nubwo uwo munsi wo gukata akagozi utaraba iyi noheli na bonane bibaye ndi mu nzu yanjye madamu ndi kumwe na usiko madamu ari agafisini ku gasine nawe yitwa nyirinzu dusezana twasezana ivanga mutungo tubura ibyo tuvanga amazina tuvanga mutungo muravanga iki nacyo turarebana tuhita tuvanga amazina wanyana siya Theogene numva umuntu uvuga izina rye madamu kana arabatwivangira amazina none rero ku cyangombwa hasotso Theogene Senkani wanyana siya Senkani ubwo ni nyirinzu nanjye nkaba nyirinzu ariko ku muriro niho murira kashi pawiza yanditseho Theogene gusa ubwo rero nariceye na madamu ndavuga ati koko dushime imana gute iyi noheli ya bonane mpamagara aba bana twabanye nyabugogo ndashimira abamfashije icyo gikorwa madamu uriya mubyeyi wa madamu wa Masengo Bishop madamu we yanguriye inyama abantu bangurira imi nanjye nubaka imi amahema ibishofe ni 10 inyama zitumeze ndakaranga imiceri
Tanzania uburya nenze ku Tanzania ngo bawuteka mipira ureka arundi bateka mipira ibirungwa byipira nero mbakora namase nicyocyozo mambi yana mbiri nzishira muri cyacu jaridimana kirimo namakaro kirimo namakaro icyocyozo barakiza n'abagitereka ngo nyubakirwe marya nzana babana twabanye kumuhanda mbashakira amataxi arabazana ninjye babwira ngo munkurikire bake abateri ya pastor wa fini kanaga baduteza mate tujende faransa dukora ikiro cyo kwishima nawe ati imana yampaye iki kigeto namwira bakona nakindi mbagira ngo mbahe rwa rukundo babuze rero ico nico gikorwa nakoze ariko umuso wo gutaha inzura hari no gushimira abantu ariko mbanze nyisangiremo nabo twabanye ku muhanda ni ikintu gikomeye cyane twatangiye tuvuga ibyishimo abana se nibura ubasha kuba ibyishimo akagiramo abavamo byibuze uwo munota iyo saa imwe tugiye kumarana amasaha turumva nabakubitemo n'ikigoma ntago wabaha ibiryo gusa nta kigoma urumva nkubitamo ikigoma cya danje urumva zose mbashyiramo iz'imana mbashyiramo izo kurapa izo dusoreza kuvuga ngo insinzi bana burwa iriya ndirimbo nta badayimoni igira burya nabone tuyicokamo twishimira umwami wakoze cyane pasi ukeneye ibyishimo gerandi nawe ibyishimo ubutumye nongera kwibuka nawe imana iguhe umugisha kuri zooming ariko ndanezerewe arakoze cyane n'ukuri hari umuntu uvuga akagusubizamo ibyishimo n'ukuri pe akagusubizamo abarakwiye bavuga ngo kugusubizamo intege mu bugingo n'ukuri yazi gushyiramo pasteur azi dushyizemo rwose burya gukina psychology y'umuntu n'ibintu byose biroroshye bisaba uyu ni umugabo w'umuhanga cyane amenye ababwira akamenye n'uburyo avuga ukuntu ari kuvuga ngo yavuze ati uyu munsi ngiye kubwira abana bo mu ipangu ni beshi cyane babandi musoka mugiye muri sport mufite aba baba herekeje inyuma ariko ukabuzi kucuma babandi buri munsi muba muzi ko papa guhamagara ati uri hehe kamuti nagiye muri piscine kandi wagiye gucuma you know atabanga niba nshaka kukubwira uyu munsi ntabwo nza kubwira muri bwa buryo navuga ngo butuje ndaza kubwira nkuko nabo bashaka kuvuga kugira ngo banyumve ntimugiye ngo nanwe ganje ahubwo no kugira ngo mbwire ba bantu bameze nkanjye ariko bari hariya mu bipango you know ariko kina psychology y'umuntu ya kandi ikintu gikomeye cyane ariko ni nabwo buryo bwiza bwo kubwira umuntu umwisanishaho akabyumva yari undi muntu bivuze hari igihe utabivuga ngo byumvikane ariko warabivuga nyine nk'uwabibayemo kandi guhinduka burya iyo ufite experience no kubivuga biroroha kabisa yitwa Pasteur Theogene Inzahuke umwe mu bantu navuga ngo bamaze kumenyekana mu kintu gihugu mu byerekeranye no gutanga umusanzu udasanzwe mu kurwanya ibiyobyabwenge ndetse no gufasha ababigiyemo kugira ngo badakomeza kuba imbata zabyo turagusuhuje n'umuryango wawe wose no muri icyo kigeto murimo nabo bana bose muri kumwe afite abana bageze kuri 20 barenga bo mu muhanda yakuye mu rugo yakuye mu muhanda abazana iwe badafite icyo bapfana aravuga ati reka mbashyire mu rugo nabo bahabe yubake umva yubatse inzu nini cyane nini cyane n'amagito ku ruhande no amanexe ku ruhande aya manexe afite none ngomba gushyiramo abana ku muhanda niryo shimwe nanjye ngomba gutanga kuko navuye ku muhanda afite umugore mfite abana banjye azana 20 barenga abashyiraho ngaho bakora igikorwa cyiza gikomeye cyane na leta ahubwo yagakwiye kumusapotinga n'abandi babishoboye bakamusapotinga bakamufasha kugira ngo nawe akomeze gusohoza uwo mugambi yiyemeje kandi ukomeye cyane abana bashyira mu ishuri uyu munsi arabarihira ku bushobozi buke bwe ni ikintu gikomeye cyane turagusuhuje n'umuryango wawe wose rero